izina ry'abana bari hano ndetse no mu izina ry'abana bari hirya no hino mu gihugu cyacu mbifurije ikaze muri inama nkuru y'igihugu ya 14 y'abana ibintu byinshi tugomba gukora ku ikoranabuhanga biba hari byinshi bidutegereje ndumva tutakomeza gutakaza umwanya wacu kuri ibyo social medias gusa umuryango ugomba guha umwana umwanya akaganirizwa akamarwa amatsiko ubujyanye nafite umugabo kutavuga communication cyangwa se umuga bw'ingingo ninde uzaduhereza aya makuru y'ikoranabuhanga ababyeyi bacu cyangwa se natwe twebwe muri rusange tumenye ngo ese ikoranabuhanga tugomba kurikoresha gute niyo mpamvu yari umwanya mwiza wo kugaruka ku nshingano zacu nk'ababyeyi no kwita ku bana bacu kubaba hafi nshishikariza ababyeyi bagenzi bacu ko twabera intangarugero abana bacu kugira ngo bagire ubumenyi buhagije bwo kwirinda This summit is yours. Take full ownership. We are here to support you as we work towards a brighter and a better future together, both on and offline. Murakoze cyane.